Ko karajegera. Ntabwo ndi kubyumva. Ako muze, umva nyine muze. Eh. Gacyara, uko turakora, aya ni imikino y'amahirwe. Nawe ushobora kuza ugasanga na telefone zose uraziriye. Ngewe inkweto zanjye urabona nzigana iki? Umva nyine wowe. Umva man, nazanye deal yatangiye none, nazanye igitekerezo. Usumbwira ngo nzane ibitekerezo Umva man, by'ubucuruzi. reka nkubwire, sibyo? Nimba ari bimwe byawe tubivemo. Asiyo tubivemo iki? Dore Man. icyo nshaka man, sibyo? Dukora man, ibintu byarabaye, amafaranga yarabuze. Umva, reka nkubwire, nsitse umuti. Njyewe nabanje ndaryama, ndikaraga, ndicurika, ndicurukura kugira ngo ntekereze igitekerezo cyatanje. Bivuze ngo noneho harimo akanyungu gafite ubwoba. Ariko umva noneho, reka nkubwire ibintu tugiye gukora, no mu mateka bazabyandika. Urumva, njye nanaje nanabyiteguye, nze nkwereke sha. Ibyo ni ibiki? Aba witonze, wigira amerwe utarabona. Urabona, dore ngibi. Baba ari mbese bagiye ni Urabona iki? ibi ase, wowe tuza. Njyewe uyu ni umushinga nateguye, icaramo hasi. Umva. Iki kirimo ikintu, numva ugiye kuja ushaka abakiriya. Numva ujya uza ukine nk'umuntu usanzwe nyine, kenshi na kenshi uze ukine bisanzwe, umeze nk'aho tutaziranye. Nzeho karimo amafaranga man afata. Amafaranga wowe turayagabana, turayagabana. Wowe n'inzaza zira aha ngaha niho zizajya nyine. Ngaho genda ushaka abakiriya, ahubwo ndabona barimo baranaza. Nari. Wegera vuba vuba. Niko urimo urantwara he? Man, ibintu ikintu waguta imanuka tuzimane ahantu harimo amafaranga. Amafaranga? Ubu ngubu nyine leta yabashakiye imikino y'amahirwe, nimuziburamo muzambwire. Ubwo se koko nibyo? Nibyo, umva. Njyewe narya nkabona amafaranga menshi. Mbese bro, ibintu bikinwa gute ubundi? Ubundi reka nkwereke, urumva? Kenshi na kenshi iyo uyu mukino ni umukino w'amahirwe. Ko mbona se ari utubiriki, babikora gute? Utu ngutu hano karimo, urumva? Ndabyumva. Kano kaba karimo, aka ni akarimo, n'aka ni akarimo. None ubwo nawe ute harimo imyambi? Iyo uriye aka ngaka karimo, washese 1000 baguha 2, washeta 2 bakaguha 4, urumva? Urumva Wasiga wangahe? Iyo ushese senyesere 500 baguhereza 1000. Bari, njye Barakubwira. Noneho wowe ushaka guseta? Nishaka ushyira. Sheta aho ngaho nkwereke. Aho ngaho nkwereke. Gira turebe ko bijya nanjye wenyine. Dore aka karajya, aka nako kajya n'aka nako kajya. Nufombaza aka ngaka uraburiye, nufombaza aka uraburiye. Ntari. Ntabwo uraburiye. Twagiye, ntari. Ndabibona sha, urarya. Iki gifata ni iki? Iki? Ni iki? Iki ngiki nicyo wahisemo. Ni iki ngiki gifata? Nicyo gifata. Si wumva? Arariye. Nababwiye ati uyu mukino ni uw'amahirwe, uyu mukino ni uw'amahirwe. Wabonye amafaranga wayariye man, wayariye wowe, amafaranga wayariye nawe muko sheta naribi nawe. Nakubwiye mwana, sinakubwira uko yanyeretse sinya ryese. Man, ugashyira. Nimisinya kabisa. Nanjye akira ahubwo man. Iyo touch ndahita gitwara. Oya, nta kibazo, urumva? Wowe iyi phone nanjye ndahita nkwereza indi. Simukadi man, mukadi. Sawa. Simukadi Oya, ukadi simukadi. simukadi naribi nazo ziba Oya, ziri. simukadi byose abitwara, ariko hano Nta kibazo, touch ntari, we. ntari. Ngaho twagiye. Cana, Aka ngaka cana. karajya, aka nako kajya, Okay. n'aka nako kajya. Ndabibona. Uraza gufombora aka ngaka ariko kajya. Kajya. Ngaho twagiye. Rekera, nabibonye, rekera. Aha ngaha hitamo. Ah, wariwe. Mana yanjye, ubu se ibi ni ibiki? Nta kintu kirimo yewe. Oya, wariwe, wariwe. Telefone yanjye ntabwo nabyumva. Menye ko hano uri kamana, uri kamana. Wikiheba aka kanya, nawe ushobora kongera ugasheta. Wowe shaka. N'inkweto zishira. Nta kibazo, shyiraho nta kibazo. N'inkweto zishira. Wowe. Ubu se ibi ni ibiki? Uko ni ibisanzwe nyine. Aka karajya, aka nako kajya, n'aka nako kajya. Nabimenye, Uraza guhitamo nabimenye. nyine. Rekera, nabibonye we. Aho se ko nta kintu ndi kubona? Ntabwo ibi nabyo n'utundi butaye nambaye ibirenge mana. Oya, oya. Nari nazitiriye n'ubuzima. Oya muko, ariko nyine wowe nimba wowe uriwe, hari no kuntu washaka n'ibindi, cyangwa ukagera nko mu rugo, ukagera nko mu rugo. We nyine hafi se. Si ngo turi hasi turanitse mwami. Wowe sikayo, nawe ndacyari ahangaha. Ndacyari aho. Kuko turakora, aya ni imikino y'amahirwe. Nawe ushobora kuza ugasanga na telefone zose uraziriye, amafaranga Kandi nawe ubu. Si ubundi buce, kuko ndi buce n'ibirenge nawe birarekana. Jewe mba narishe umushinga ku manyoko, mba narishe umuziki. Ahubwo se ndibaza ibitekerezo wasizanye gute mwa? Ahubwo se ntabwo ashaka kuyanjyana. Ese Jewe umuntu arya turayabara wenyine yose se? Turayabara tuyabika ma tutazashaka kuzana Ubona imikino telefone nari. Badashaka kuzana imikino. Ubwo twaye amafaranga, reka nguhe telefone. Oya, umva, none se nk'umuntu aje akanja ako? Uretse gato twamwibura twari. Oya. Mwibura twamwibura duha amafaranga. Ahubwo ugira mani, ugenda ushaka abakiriya wa mukaritasi utaza. Reba nk'uriya muntu aje agasanga turimo turaganira, yavuga ko bimeze gute? Ntabwo yakeka ko tuziranye. Simbuka ugenda uza. Reka ngende- Genda uzane uriya musaza wa Kagenda mukaritasi. gisaza nakibonye mani. Genda uze kiriya gisaza by'amafaranga tuzabatsinda. Yewe we, kino amahirwe ira ugasheta imodoka ugatsindira ebyiri amba. Komera, komera, karibu sisi, komera, Imana ishimwe nyine tu. Hano leta zabazaniye inuze imishinga nyine y'amahirwe. Leta imodoka ugatsindira ebyiri, ushese nk'iyo baga keci nk'iyo ngiyo, wasanga utsindiye amabaga menshi cyane. Muko urabyumva ute? Njye noneho ibintu tugiye gukora no gusheta itubundi. Usheta icyo ari cyo cyose ufite, icyo ufite ugikubirwa kabiri. Ahubwo gira vuba, gira vuba, gira vuba, amahirwe ari kugucika. Mana we, ibi ni ibiki? Akira ayisheze. Aha, iyi phone rero ushese. Irame eshatu cyangwa eshanu. Iraguha ebyiri, iraguha ebyiri. Aka ngaka, reka mbikubwire neza, aka ngaka karaza kurya aka ni ugatombora, urumva ko kajegera. Aha wifataho, umva, urumva ko atajegera. Aka nako kajegera n'aka nako kajegera, urumva ako uraza gutora ari aka ngaka, urahita ujya phone ebyiri. Wabonye? Ngaho, ngaho reba. Ubwo ninombora akajegera ndanako. Ngaho gatungeho igitoki aka ugeze Ewa nakapo nayo nagarutse mani, nagarutse. Ugize amahirwe make urariwe. Ko faranga yanjye, ko faranga yanjye. Wamuriye se mani? Eh, mani imaze kurya mani. Urumva mwebwe mushaka mwanasheta muri babiri, buri wese agatombora ikwe. Umunyamahirwe niwe uratsinda. Okay, none se uretse akabazo gato. Ndamutse nshyize amafaranga, nkashyiraho telefone, ntabwo byagenda neza none nanjye Ntabwo yananga, ngenda ashyiraho n'igitabo kugira ngo unabyemere. Aha. N'ibi bibaga si. Oya, bishireho vuba, ujya uyu mukobwa akaba yabiheraho. Njye ntabwo Akaba yabiheraho. ariko Naribi, naribi, nabanza. kubikira byo Wumve mana. yuko Eh, naribi, naribi, ibintu naribi. byose ugiye gutyo, wowe ikintu ushamye. Ndasigarana n'isengeri, ariko izo phone nziza. Aha ni wumva. Aha noneho rero bagiye gushyira buri wese atore icyo ashaka nyine, uyikurikiye na tombora yiwe. Njye ni iki ngiki. Aha. Njye mfatira iki ngiki, ni iki. Wowe utoye iki? Eh. Wowe utoye iki? Eh, Wumvishe wowe wariwe. Ntaho biva. Icyanjye. Wowe eh. Aha, natsindiye mwana. Meza, meza, meza. Ariko nyine wowe reba uyu nguyu yarariye. Ewa, mwakoze cyane. Nawe urarya, nawe urarya, tangira we ushaka wazishyiraho ntare n'izo nkweto zishireho amba zishireho. Gira vuba, gira vuba, gira vuba, amahirwe agiye kuza, amahirwe agiye kuza, ndimo ndabyumva, ndimo ndabyumva. Gira vuba, gira vuba, reka mbigukuriremo. Oya, nabyo Urasire ko kuri kuzikura. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Wagira ngo ni kure. Nabyumvise, nabyumvise. Noneho urumva wowe ikindi ni kwa kundi nyine umukino ni kwa kundi ukimeze, nta kibazo. Ati noneho ngaho tombo. Urashize none. Iki nicyo tomboye. Ah, ni wumva wowe witangira kwiheba, wikiheba. Ngewe inkweto zanjye urabona nzigana iki? Umva nyine wowe. Wakigabo, mereza n'ibibaga Oya, byanjye. reka nkubwire, wowe witangira kwiheba. Njye mama yaranyica. Wagenda mu rugo ariko nk'ibindi bintu uzana. Mada, akazi kagenze neza. Wabyihoreye, ntabwo uzi ukuntu narushye. Buriya twabuze ayo kunywera, ijana rizatubaririza. Inyota mfite. Mukatera muzehe, karibu, karibu. Mumeze mute? Mumeze mute? Hano hari imikino y'amahirwe ku bantu basheshe akanguhe nkamwe, ugasanga bigenze neza. Muzehe, karibu muzehe, ariko se mwirara tunavugane muzehe. Biheruka kera. Abaviye b'iki gihe namwe reba uburyo utagatanga. Ubu ntabwo ushaka kugendana mu mamodoka ngo utunge smartphone. Nanjye nkagenda ukabona ko Telefone ikavamo irebe. Ni amahirwe, reba amabaga y'abana, amatelefoni, reba ama smartphone. Aka ngaka kawe. Amuze n'iyi soda yakora. Smartphone urabona kabyariye icyo Umva smartphone na televiziyo ukabibona n'amabaga y'abanyeshuri. Karibu muze mugire. Muze mupange, muze Marigarita mupange. Ntabwo arabona icyo kwa None se ubu ninkohereza iyi suka, urampa ako kabaga keza Ibintu nkashyira? byose, ikintu cyose murasheta ngaha muraza kukibona, mukibonera amafaranga. Nkora tugiye kumubusera madamu. Mwebwe ngo mugire vuba, mugire capu, mugire capu capu. Tunyweye bwa busera twashakaga, madamu. Niko mwebwe. Busheti icyizere. Reka nshyiraho agatelefoni tutazabura. Ziva mu magambo, muze mukine, bahereza ibintu byanyu. Wasanga iyi mitungo ari mwebwe bayigeneye da. Ni karibu muzehe. None areba iki cyangwa kiwe none ari kugendera mu kavugizi, mana yanjye. Mugire vuba, mugire vuba. Yabona igikapu cyo kujyana. Ngo purururo, amahirwe, amahirwe. Tanga icyizere. Muzehe. Madamu. We vie, ukanguka wowe. Muzehe, aka ngaka urakumva ko karimo, akumva ko karajegera? Ntabwo ndi kubyumva. Ako muze, umva nyine muze, urabyumva ko kajegera? Noneho aka ngaka urumva ko katajegera, n'aka ntabwo kajegera, wabyumvishe? Noneho rero iyo wariye aka ngaka kajegera, ikintu washeseho uhita ukibona, amafaranga yacu bakuba kabiri. Ubu nicaye telefone. Muzehe, wowe uri igisaza, mukataba yabyumvishe, aba yabyumvishe. Aha ngaha musheteshete, zana phone. Ubu wowe ushese iyi ngiyi, nuyirya urajya iyi ngiyi. Muze, wayibonye, wanabwiriye. Ugende. Wakibona. Wabibona ngaho. Ngo muze, ngaho twagiye, dore dore muze, we gerageza, gerageza. Aka. Aka nawe ni aka ngaka ubonyemo aka. Ah, maze karumatarira, maze watomboye, maze yatomboye, maze muze, wabonye ibyo nakubwiraga? Zana mfatire. Nakubonye ibyo nakubwira, wabonye ibyo telefone ako. Reka murazi mwitangira kuryoherwa mutarabona. Ikoresha gute? Nyine mwe muzane mbere, urumva, kuko n'ibi ngibi n'ibi bipaka byose birakenewe kugira, urumva, mwebwe mugiye gusheta ibi ngibi, mushete n'ibintu byose, urumva, nimurangiza muze kurya ibi byose n'ubundi kari mwe mwese nari narabizaniye. Nari mbizi ko murazi. Bazonyereka bafu bari. Oya, ibyo byose ndaza kubikwereka. Ibintu byose tugiye. Mwebwe mushete, mushete, mushete. Kurya nawe byose urabiduha. Oya, mwese ndabibaha. Mwebwe ibyo mufite nanjye nibyo mfite, byose ndaza kubibaha. Amuze ikote, zana muze, gira gira wowe, ntukaruha. Ikote sasa rwa Rugabire. Oya muze, Rugabire nazo cana, Rugabire zo ni iz'inyatsi. Ehe, ariko muze wisusumira, tuza uruhuke, ndabona imyenda myiza kabisa, Micece TV, eh. Bari abana baragerageza. None se abana banshimisha. Eh. Hari ukuntu iyo bareba kuri televiziyo babashyizeho babanye bita ngo positinga, noneho ukarebaho nkabona abayakwikaga. Micece TV. Noneho bambaye n'agapira njye mbafana cyane. Noneho Micece TV no kuri YouTube irimo. Iyo wagiye ukandikamo. Ntiwumva, ariko ubu ngubu kandi ivure nayo bajyaga bavuga ngo ikibikora. Kuri Micece TV aha. Noneho nari muzehe, ndumva wowe uri n'umusirimu, turagendana. Noneho twagiye, urumva, uyu ni wa mukino, ni kwa kundi umeze nyine. Muzehe, mwebwe nyine murumva ni ya gahunda, ni kwa kundi uko wariye cyagiye. Wibuke neza, wibuke neza, utombore neza. Reba. Reba, reba, reba muzehe w'umwuka. Naka. Muzehe, utoranyije aka ngaka. Aha. Apo muzehe wari Ntabyemera. Muze Amasuka wari. yawe. Ntabwo byabaho. Agatelefone kanjye wa mwana wanjye. Muzehe bawe, ah, muzehe bawe. Twabyemera. Ariko ntabwo narisigara igihe ari imbeho. Reka nkubwire, umva, iyo washese uba washese. Oya. Ubwo se tuzajya duhingisha? Wowe witonde. Reka, reka. Ntabwo ubwo se twazahingisha? Mukecuru, tuzi. Ntabwo twazahingisha. Mwebwe mugaru, umva bamucece. Mbase byagenda bite se mwana? Ah, umva, reba aba bantu. Umva, mukate, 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 umva, wowe shyira isuka byanjye. Ibirayi ushaka twarikuye mu Burayi, ntabwo nabaye. None se nawe se washaka gukina? Bari bari gushaka kutwiba. Uzi ko bari bamaze kutumaraho ibintu byose. Isuka yarayitwaye. None se nawe ukunda gukina ko mbona? Nese ubonye iki? Nawe ko mbona ukuntu Hasi vuba, ibyo ngibyo jya ubigabanya. Ariko se Hasi, mwe nimwe mwashengereza abaturage. Mukibone, mukibone. Wowe ariko se iyo umuntu Mujye mugabanya. Twari twaguye. Urumva? None se muze n'ibigeni byawe ko bujyanye? Wowe ukajya uki aha sobonde we. Ariko Reka nkubaze. Ndetse zavuze se ngo tujye twihangira imirimo, nanjye mba nihangiye umurimo kugira ngo ndebe nimba uburyo abana banjye babaho. We vie, ukanguka. Hajya ngo bigende ute? Tanga telefone hano wa mukarita. Oya, mwana wanjye. Dusobanurire. Ah, ni wumva. Ntabwo natansigaranye umupira umwe. Umupira Ndawukora. Nawe urawukuramo.